ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV na muhungu w'abanyarwanda cyeskizwa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kazi nkuko mutumwe na maginga yangaya turahantu bita kuri Fine Fame ariko nonone iyo hari uri murareba stade amahoro tuzakubitira ikipe twa Rayon Sports ikipe bita Rayon Sports twatumutura gake gake ariko banzure ku numba nsha tumeze neza cyane Patrick cameraman girageza DJ Marno. Ngona muyango ni uzaba ari MC urumva ari show ya ambiance oh ibintu zaba ari bombastic umukire president Kelsey yazanye icyo bita spectacle kwa juza kureba match utaje kureba match gusa ahubwo uje no kurya show nkuko uje kuvuga ngo ngiye kanyigara igitaramo cyakana kangiye muri ari na gitaramo cyakana banyarwanda kazi cyo kigano gikoze kugira ngo twongere tubibutse nanone yuko amatike arimo aragenda arangira amatike arimo aragenda arangira mugura amatike kare mwo kabyara mugura amatike hakiri kare muri turiye show ni ambiance muzini cyane kabisa so byari byo gibyo rero twagiye gutubwire kugira ngo ejo bizaba ari Bombastic. We got Soji United. Urubambye ngwe.